Nikaguru Jean Derape utuye mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Bukure mu kagari ka Karenge uvuga ko amaze igihe kirekire cyane yaraje gukubitwa bikaza kurangira aciwe amara kuri ubu ngo bakaba bafite ubumuga nk'uko asobanura uko byagenze kugira agashobore kuba yagira ubu bumuga. Yewe nagize ikibazo 2017 abantu barankubita abanca amara biba ngombwa ko yewe njya sehashika barangira babajyana mu ntuza muri gereza ngarutse ngiye kubona mbona abantu mbona baraje ngiye gutanga ikirego baramwe ngo ikirego cyanyu igicumbi mu rwego rwisumbuye rwa Gicumbi mu rukiko rwisumbuye ngezeyo barambaza ngo ikirego ushaka gutanga urifuza iki ndababwira ndifuza 6,000,000 bitewe n'igihe nataye n'ubuzima nataye n'ubujya kugaruka umushinjacyaha w'umudamu arambwira ngo ikibazo cyawe ngo cyararangiye ngo ni 5,538 ngo ngomba kuzayafata bakayaguha birangira namubwira nese ko nta numero y'urubanza afite nta nuza n'izo papuro ngo abana afite ma numero y'urubanza kuko njye sinishimiye imikirize y'urubanza njye nzikurikirane iyo sinayibona nagikorewe n'uwitwa Bigirimana n'uwitwa nuzo bakunda kumwita Arias Kibwa nizeye Imana Arias Kibwa umwe atuye Rwamiko undi atuye Bukure icyo kibazo na n'iyi sawa kiracyariho ariko uretse ko neganya kuzajya ku muvunyi n'ubushobozi buke afite ariko icyo kibazo cyanjye kiracyari aho ngaho komeza asobanura iby'iki kibazo cye ndetse akagaragaza ko ubwo yageragezaga gushaka kubigeza ku nzego zisumbuye zo hejuru yakumirwa ngo ndatuza haza kuza uburenganzira bwa muntu rwego rw'igihugu kibazo cyanjye ndagitanga bari kuri sako ikaragara kibazo hariho meya witwa Nyange Zibonane ubwo ngubwo bategeka ko ikibazo cyanjye bagomba kugikurikirana iyo ndishyi ngomba kuyibona birangira hashize iminsi mike cyane kubera nari narabyishimiye subira Gicumbi barambwira ngo prokerere nawe uhari nongera ndagaruka kubera n'ubushobozi buke nari mfite ndaza nongera nshaka amafaranga nanone subira Gicumbi ariko wa gatanu barambwira ngo umushinjacyaha ngo nawe uhari yagiye mu nama i Kigali ndangije ndatuza aho hashize iminsi ije ku murenge wa Bukure ngiye gutanga ikibazo abapolisi bahise bafata bakira muri pandagari banyabikira mu mapingu inama irangiye abanyamakuru bamaze gutaha bandekura mu mapingu mvana kuri pandagari ndataha na n'iyi sawa urumva ikibazo kimaze imyaka yose nta kintu bigeze bamarira na n'iyi sawa icyo kibazo kiracyari aho ngaho nkamvuganira meya ngewe akanyakira numero y'urubanza rwanjye nkikurikirana urubanza rwanjye kuko ngewe nanjye ububare nagize ntago bunshimishije ahubwo aho kugira ngo batse n'1,180,000 akoresheje shaje kuko bari banciye 1,800,000 ndabwira ni ko turi abanyarwanda duturanye mu 1,180,000 akoresheje CHK ubundi dukomeze tubane neza ahubwo kugira ngo bigire gutyo ahubwo barambiga bagashaka kunyica ingaruka ngewe nagize reba ukuntu bangize ubu ayo namara yose hano nashyize imbere mu mara niyo ngaruka nagize na nisa nta kintu ushobora guhinga nta kintu nimariye arahaye amafaranga sinyabona ngewe nawe n'ibyo intuza numero y'urubanza rwanjye sinyibona ngo niyobora ngewe wenda nk'umuntu wihibereye noneho kubera ko isa n'uwazutse nitangira urubanza rwanjye bundi bushyashya kuri ubu kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Bukure ariwe Janvier maze adusubiza ko ubu ngubu Jean Derape agiye kuba yafashwe akabona ubutabera ariko ntabwo icyaha gisaza icyaha ntabwo gisaza igihe icyo ari cyo cyose ashobora kungana akaza ukareba ko mu by'ukuri hari ubutabera atahawe tugafatikanya n'ubugenzacyaha cyane ko no muri uyu murenge wacu wa Bukure dufitemo RIB tugakurikirana tugakora assessment tukareba ko mu by'ukuri atahawe ubutabera. Remy Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gicumbi ho mu majyaruguru y'u Rwanda.
Umuyobozi wa Mobile Money Rwanda Limited Kagame Chantari atangaza ko iyi sosiyete yishimira kuba abanyarwanda bakabakaba miliyoni 3 bakoresha Momo Code, baba bagura cyangwa se abacuruzi bakira amafaranga, bakabamo abacuruzi barenga 300,000 bakira amafaranga bifashishije iyi code. Ku mwaka ubu warangiye dufite abarenga 337 bakoresha code kandi at least inshuro 5 mu kwezi. Ariko twebwe icyo twishimira cyane ni kuko abo bantu bafite code ntabwo bishira vuba ngo ni bya bintu mujya mumvuga ba journaliste turavugana kenshi mukatubwira ngo izo code ntabwo zikora cyangwa ntabwo bazemera. Ariko ubu twababwira ko abarenga 2,600,000 b'abanyarwanda bariha services zabo, bariha ibintu mu isoko bakoresheje code, tukaba ari ikintu twumva twishimiye. Ni nayo mpamvu mwashobora no kubona twarashyizeho iyi kampanye ya biva mu mutima kugira ngo dukomeze dukangurire benshi bataraza muri badukoresha code, kuko nyuma yaho hari ibindi bintu byinshi muzabona biri muri iyo bizafasha abantu bakoresha code. Akomeza avuga ko iyi sosiyete ihishiye byinshi abanyarwanda muri uyu mwaka, birimo kuba uburyo bwa mokashi bugiye kuvugururwa ku buryo umunyarwanda ukoresha Mobile Money ashobora kwiguriza amafaranga byoroshye, ndetse no kuba ashobora kwishyura igicuruzwa mu mahanga akoresheje Momo bitamusabye amakarita ya banki. Ibintu bya mokashi uyu mwaka mu bintu byinshi twagiye gukora nuko dushobora guha abanyarwanda abantu bose bakoresha Mobile Money ukuntu bashobora kubona kwiguriza ahantu hatandukanye uko abishatse. Ubu rero nibyo bintu tugiye gukureba cyane, tutibagiwe ko namwe menshi mwa mushaka gukoresha telefone yanyu muri ibintu hanze, kuko hari abantu bafite Mobile Money ariko badashobora kugura ibintu mu mahanga, ari kuri Alipay ari hehe, ariko badashobora kubikora kubera bafite Mobile Money. Mushonje mushyishiwe rero ibyo ni ibintu byinshi team ya Mobile Money iriraho koraho kugira ngo umuntu wese akoresha Mobile Money yiyumva ahantu hose, ntihagira ahantu yumva ajya ngo ninjye ahantu nkerekana Mobile Money ntabwo bayemera. Bitibagiwe ko tugiye gukomeza kangurira abandi banyarwanda gukomeza gukoresha Mobile Money. Tuma produit yose atarasanzweho yatumye dukuza revenue ya Mobile Money birenze 60%. Tuzi neza ko muzinyotewe, ni naho tuzakomeza dukora kugira ngo umfite Mobile Money atumva hari ikintu undi muntu amurusha. Kugeza ubu abanyarwanda basaga 5,000,000 nibo bakoresha Mobile Money. Ubuyobozi bw'iyi sosiyete ya Mobile Money Rwanda Limited bugatangaza ko uyu mubare ari mucyo ugereranije n'abanyarwanda bose ndetse n'icyerekezo bafite, bityo hari gukorwa byinshi ngo ubu buryo bwa Momo bugere kuri benshi bashoboka, binajyana na gahunda leta yo kwihutisha no gusakaza ikoranabuhanga mu banyarwanda bidasigana no gukoresha amafaranga atari cash ibizwi nka cashless. Ibarushimwe biwe Kikeve Christia, BTN TV i Kigali. Ni ikiraro kiri kuri ruhurura imiramwa amazi ava mu birunga, abaturage bagikoresha bakaba bavuga ko kinyurwaho n'abantu batandukanye ndetse n'abana b'abanyeshuri, ariko ngo kimisi igenda ihitane na kibiti byo kuri icyo kiraro bigenda bisaza bikavunika. Kuri ubu ngo hakaba hasigaye ibiti bitatu gusa nabyo bishaje, ku buryo igihe cyari cyo cyose nabyo bishobora kuvunika bigateza impanuka haba ku baturage basanzwe ndetse n'abana b'abanyeshuri bakinyuraho buri munsi. Dore ko ngo icyo kiraro kiri hari imanga ndende ku buryo wagwa amashobora kuhasiga ubuzima. Kitakira kiduze duteje cyane kukuri kubona hari ubukira caguye ubu n'ibindi biri hafi kugwa. Impungenge turazifite cyane zo kugwamo nyine tugapfa tukahaburira ubuzima. Impungenge nyine tuba dufite impungenge ku bana natwe ubwacu baturuka za Musanze bose baza gupagasa mu mujyi. Urumva rero niho banyura mu gitondo bajya ku kazi banataha ku mugoroba. N'abatuye dusanzwe n'isoko iyo bagiye mu masoko guhahina na hano hari isoko kuri Tefope na hano mu kungagi mu Gashakiro. Ubu urumva ni ikiraro gikenewe cyane muri make. Nkunda kukinyuraho njye hano hijya mu kazi, ariko urabona ubwo cyatangiye guturika dufite ikibazo yuko tuzagikandagiraho kikariduka bitewe n'abana banyura benshi bagiye ku ishuri n'abandi bantu benshi. Iki kiraro kinyuraho abantu benshi ariko urabona cyatangiye kuriduka, kimaze kuriduka hashize n'iminsi cyari kiridutse. Impungenge kiduteza ni uko dukunda kukinyuraho ariko tukaba muno haje kugwamo umwana akinyuraho cyaravunitse arwamo ariko yaravujwe. Ariko natwe tugira impungenge yuko natwe kizatubera kibi, natwe tukaba twagwamo tukavunika.
kubera uburyo babangamiwe n'iki kiraro nuko giteje impungenge. Aba baturage barasaba ko cyakorwa kugira ngo abagikoresha bareke guhangayikishwa nuko isaha n'isaha ibyo biti byashaje nabyo byavunika maze bigateza ibyago. Cyifuzo nuko nkamwe banyamakuru muhageze mwadukorera ubukangurambaga bakaduha ikiraro kizima gikomeye. Iyi ngope mu nuko dukorera ubuvugizi nkamwe muhageze mukaba muronye. Rero nk'umuntu ubibona hashize igihe batubwiye batwizeza ko tuhakora umuganda batubwira ko ikiraro tugitegereje hari icyo mu kirere bashyize hepfo mbona kitanakenewe cyane kurusha icya hano. Hano twarategereje turaheba. Ubwo rero ibyo dusaba ni ugutegereza hano ko navuga. Nk'ubu rwose mutugiriye impuhwe mwadukorera ubuvugizi natwe tukaza kubona bakidukorera rwose. Turasaba ko mwadufasha mukadukorera ubuvugizi tukaza kugira icyo tubona natwe bakakitubakira. Kayatanyura neza rwose. Ku ruhande rw'umurenge wa Musanze nk'umwe mu mirenge ikora kuri icyo kiraro, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge twagira Imana Edouard yavuze ko ku bufatanye n'akarere hari gahunda yihutirwa yo gusana icyo kiraro ndetse n'ibindi biraro bishaje mu rwego rwo gutabara abaturage kugira ngo bitazabateza impanuka. Ibiti byarashaje n'ubundi dusaba akarere ibiti ku mashyamba y'akarere ahengereye tukareba uburyo twadusana. Twewe ibyo ngibyo nibyo twisanira n'ibiti mu buryo bwacu mu gihe dutegereje ubufasha buzaba bukomeye. Gutwe rero ni ugushaka ibiti tukagisana tukagikora nayo gahundira hari nubwo dufite ibiraro byinshi mu murenge wacu igahundira hari. Bitewe n'akamaro iki kiraro gifitiye abaturage bagikoresha barasaba ko cyasanwa mu gihe cya vuba kugira ngo hatazagira uhasiga ubuzima ubundi bikaba byahagarika kugenderana no guhahirana ku baturage bo mu mirenge ya Cyuve na Musanze ihuzwa n'iki kiraro. Gaston Nirembere, BTN TV.